bushuje kandi nguhaye ikaze aho dukurikira hose mu bice bigiye bitandukanye bya no mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cyacu. Nizere ko aho uri hose umeze neza. Bibutsa ko rero ikiri Beta Screens TV channel ya YouTube igenda kugezaho byinshi biba bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero hakaba ari igice twahariye ubuzima, tukaba tugiye kuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye nyuma y'aho bigiye bigaragara ko bagenda bahura n'ibibazo byo kuruka mu modoka. Uyu munsi ngabanje kugira ngo ndebe uburyo nagufasha kugira ngo ubashe kuba watandukana n'iki kibazo burundu utiriwe ukoresha iriya miti yo muri farumasi, dore ko tuba tugirwa inama yo kuba twakoresha miti karimano byakwanga ukabona kuba wakwifashisha iriya miti ya kizungu bagenda batanga kwa muganga cyangwa mu mafarumasi. Mbere na mbere rero ubundi ubusanzwe ushobora kuruka mu modoka bitewe n'uko igenda iguca gusa, cyane cyane iyo uri kugenda mu mihanda y'igitaka urabiza ari igihe imodoka iba igenda iguca gusa bitewe n'imikuku irimo cyangwa ahantu hari amakorosi menshi bitewe n'uko igenda ikata yongera igaruka cyangwa umukimwe bigaterwa n'uko uba utayimenyereye. Dore ko bamwe baba bajya babyita wenda ngo ni ubuturage, hari abantu babifata gutyo. Gusa kuruka mu modoka ntabwo ari ubuturage, uzi ko hari n'abantu rwose usanga basirimutse ariko ugasanga byaranze neza neza, ugasanga n'ubundi ikibazo cyo kuba waruka mu modoka n'ubundi kiragomeje kirakwafekta cyangwa kiragukurikiranye. Uyu munsi rero nkaba ngiye kukubwira uburyo ushobora kuba wahangana nabyo. Ushobora kuruka mu modoka, hari n'ukuntu uba ukigira ku modoka kubera iriya myotsi bitumuka ya mazutu cyangwa esanse, uku kumva nyine mu mubiri wose uhita uhinduka. Icyo gihe hari igihe biba biterwa n'inzoka yo mu nda iba itabashije kuba yakwihanganira izo mpinduka. Ntabwo twavuga ko umubiri ubu uhise wakira impinduka, wenda ugenda mu modoka ushobora kwakira impinduka ko ushobora kuba ibiri kuguca gusa cyangwa bitewe n'uburyo ugenda wizengurutse, ariko iyo ukigera nk'ahantu ukumva imyotsi iratumutse ukumva mu nda nyine bise byanguhitse ushaka kuruka aho ngaho, ariko biba biterwa n'inzoka zo mu nda. Gusa rero reka tuze turebe muri bimwe bishobora kuba byagufasha niba uzi ko ugira iki kibazo. Si byiza kugenda ureba hanze, kuko iyo ureba hanze hari ukuntu uba ugenda nyine ubona ibiti bigenda byikaraga. Ibyo ngibyo rero hari igihe byakreya isereri mu mutwe wawe. Iyo bimaze gukreya isereri rero ni handi ushobora gusanga uhise uruka. Niba uzi ko rero ugira iki kibazo, hari nk'ukuntu ujya utangira kumva ukumva isesemi itangiye kuza, biba ari byiza ko uhita umera nk'uwubitse umutwe cyangwa ugasa nk'ureba hasi umwanya munini, kuko hari igihe bigeraho bigasa nk'aho bituza byo kuruka wenda bikaba bisa nk'aho biba bihagaze. Gusa nanone niba ugira iki kibazo, biba ari byiza kwitwaza indimu, kuko burya indimu aba ari nziza cyane. Mbere yo gutangira urugendo niba ugira ikibazo, biba ari byiza kuba wanywa amazi ariko atari menshi cyane, kuko hari abantu bagira ikibazo icyo kuba wakwihagarika bari mu modoka y'urugendo ukaba wakwifashisha amazi ukayanywa, biba ari byiza. Ikindi kandi niba uzi ko ugira iki kibazo, urya hagati mu rugendo uri mu modoka, kuko burya aho kugira ngo urye uri hagati mu rugendo mu modoka ushobora kuba warya ahubwo mbere yuko utangira urugendo, kuko nibyo biba ari byiza cyane. Ikindi biba ari byiza kwitwaza indimu. Indimu ni ikintu cyiza cyane gikunda gukoreshwa n'abantu bakunda kugira iki kibazo cyo kuruka mu modoka, wakumva isesemi itangiye kuza ukarya indimu deni bisa nkaho bihita bihagarara. Undi muti wa nyuma rero nagira ngo nkubwire ukunda guhangana n'iki kibazo, niba uzi ko ugira iki kibazo biba ari byiza ifata akanya ushake imbuto z'intuzi, imbuto za muringa. Imbuto za muringa urya eshatu mu gitondo n'izindi eshatu nimugoroba. Ibi ngibi ushobora wenda kuba wabikora nk'igihe runaka, n'undi ushobora kuba ukizibona ushobora wenda kuba wabikora nk'icyumweru cyangwa bibiri kugeza iki kibazo cyawe gikemutse. Uwo muti rero niwe w'ingenzi cyane abantu bakunda gukoresha ukunda guhangana n'iki kibazo cyo kuruka mu modoka, kuko ahanini ubundi biba biterwa n'inzoka zo mu nda ziba zisirana n'iriya myuka yo mu modoka. Sawa rero ngaho ugerageza mu buryo bugiye butandukanye nagiye nkubwira, deni nyuma uzajya umbwira rizati yuko byagenze. Ndabakunda cyane rero nkubwira ngo niba ukunda ibiganiro byacu ndetse ugakunda n'inkuru zacu tugenda tukugezaho umunsi ku munsi, nakugira inama ngo ntibagirwe kuba wakora subscribe, kandi ndabakunda cyane.